Ninkurikije video nabonyeza hariya za Prince House. Eh. Jiha. Ariko nawe rero nabonye ushiri kubgoba we. Wabi postings. Yego cyane. Hey! None naberetse kugira ngo birinde byagenda gute? Ukandika ngo mwirinde kujya kubyinira mu tubyiniro mwambaye ubusa. Ikindi abantu bari bari kuvuga ngo turi kubeshya. Ngese mbeshye gute? Ntabwo bishoboka. Ninde wavuze kubeshya? Kandi nari ama video sije wayashyize hanze byari bya byose ni rip. Ni rip. Kuko ahubwo ngo bamwe batangiye gufungurwa. Ariko abari bambaye ubusa ubundi ngo shongo itangira erega mureke rero mbahe simukanye sibashaka yuko turi bumene umuceri ntaribi turawumene ubara bavuze ngo wabeshyaga ngowe ngo ni gutenga utubeshya ngo harakabyinirira ngo mu Rwanda ngo abantu bari kubyina bambaye ubusa ngo wagiye uvuga ibyo uhagazeho ego man Hani rero ntisingiye kubasha yaringa. Reka mbere ko gato. Ibyari biri ko habiye. Postings. Yego. None se wowe ari nkawe. Umuntu abikubwiye gutyo ko bajya bavuga ngo inkuru mbariranira tuba. Ntibagira ngo abantu bari kubeshya. Cyane. Kandi no umuntu ubashishikariza no gutangira amakuru ku gihe. Ibyo bintu nuramukubibonye. Ubivuge. Uvuge uko byagenze. Ba mutukutu bari gutiti. Bahariya. Nese sibyo nakubwiye bamudugudu bari ngiye narakubwiye ati bamudugudu bibintu babifitemo uruhare abandi batereka da ati giye usinjya ngo inzoga ndaba najya mu kabari ubwo rero nkavuga harakurikiraho gahunda yo kubapima kugira ngo barebe ko bahagiye abandi bati rwacitse nambutse ati nanjye nari kuba mpari ariko rero nakubeshye karaka ewe wabiposte ndavuga ati nawe barakujyanye rero banjyana hehe so gukwirakwiza se amafoto amashusho y'urukozo soni ari hasi ni amafoto y'urukozo soni abantu bari kubyina ndetse ntabwo tujya twerekana indirimbo ba Lady Gaga bari mu kubyina bambaye ubusa erega bari abari bambaye ubusa yego nimba muzi uko abana banyu mwababyaye Cyokora reka nkwereke. Cyokora iki se ni igikivugo giye kuvuga ngo oya ngo giye kuvugira ibi ngibi ngaho beshya oya njyewe hano ndi kubavugira ndahamya neza bari bari mu kazi ahubwo nkamenye ninde wabatumye muri kariya kazi niba ubwabo sibyo noneho nkagaruka ese buriya nibwo bwari uburyo bwiza bwo gukora kugira ngo ukurure audience yabaje kukureba cyangwa ni nyirakabari kabebe amazina nayazanye ariko sinyavuga hari umuntu washutse ejo ubu naraye mbwira muri iyi mihanda nikubita za Press House kugira ngo nzane amazina ngo nyirakabari we ariko amakuru mfite ngo si ubwa mbere afashwe ngo ariko baramurekura bagahindura lokasiyo yahererega mu gatsata mva kandi mbabigaruye yahereye mu gatsata arahindura aba yigiriye nyine mu karere ka Gasa ngo hari n'abandi ubwo rero uwo muntu uhabyinira yahampishaho ariko n'umuntu bizarangira ahambwiye hoya harahari harahari ariko naribi nimutanahambwira ribu sharibu nayo kwiharira ribu tenda ribu rakakamo bahora bavuga yuko ariko noneho abantu bibajije bati uriya muntu wari uri gufata video yari ngenda kibaza umuryo muribu yinjiyemo oya kwinjira ku muribu ko nibyo ntago wabimenya kuko waba afite ubucabiranye ngo ko hari ukuntu ngo ribi iri gushaka amakuru ngo ishobora kuza iki ikaba umwe batumye akaba umuyede oya ngo yanakwemera akaba n'umuseriveri akaza kwa kakazaho eh umuri bushaka inkuru nawe akaza akabyina oya sinzakubyina byo simbivuze kuko aramutse agiye kubyina ntabwo yabasha gufata ziriya video hari ibintu ushobora kuvuga ukumva abantu bakumva turi kubabeshya kuko kuvuga ngo muri bo yaragiye kubyina oya ahubwo ndahamya nimba ataragiye nk'umukiriya ahubwo bumwe umukiriya w'iki se bari abakobwa baragurwa yego mano ya nyine nk'umukiriya ugiye kunywera hariya
none se mvuze ko bari abakobwa rero babicuruza kuko tubari tuba dufunguye nabo bubundi byari bimeze habaga hahoraga hafunze oya urumva wowe hari ibintu witiranye umukobwa hari yari mu kazi ari kubyina umvuze w'umukiriya unyumve neza mwabantu umwe mutagira ngo hari muri bar ugiye kugura imaraya uya ahubwo aba umuribu wagiye ugiye kuzana makuru yagiye nk'umukiri ugiye kunywera hariya hantu uvuze se ko nta muribu wagura imaraya yego mana gusa umugenza cyaha yabikora yego ye nta mubiri afite se yakora icyaha se oya ntago ari icyaha ariko wibuke ko nafite umubiri baba bafite abasheri abasheri uriya se nta muribu uracinye mu mugore we aho nyumvira kuraje kandi reka nkubwire kandi yemi wowe hari akuntu ubizi uya erega buri muntu wese erega agira umubiri kandi ibintu byaba kuri pasiteri byaba no ku mubiri none nkubaze wowe ko ufite hari ubwo uyigura wasanga nyigura rwihishe ntabwo bishoboka urubatse sibyo n'abandi barubatse utubatse afite sheri udafite sheri arifata yego ye sibyo rero mwana wa mama ngiye mubwize ukuri ahubwo wari kutwama ku rwego rw'abantu mbabarira nyine ni wowe uruzanye rwurire kuko njyewe ndacyari hasi ku gikwa wowe zamuka njye ngeze he kuri hejuru oya kubera ko ntari umuntu ujya nyine uravuze yego bibaho oya yego bibaho ariko hari aho utagurira oya biroroshye nimba tubona abapasiteri bagwa hejuru uyu yo none ejo bundi aho nagiye kera kubusa wa mupasiteri harya yitwa nde nawe umwe wirirwa usakuza kurusha nge Claude uyu uriya we wikoreye amabuye nabibonye uyu munsi uzigiye amaye uyu ngo arasengera ngo bampore iki yayikoreye umwaka ushize ngo arasengera ngo nimba ari nde noneho buretse gato aho nabonye kandi nigeze kuvuga naba abapasiteri n'udusinze murantuka ngo ntangiye kukuza kandi gatumuka ivumbi hari akandi nimba ari bunani nimba ari noheri noheri akandi kitwa amasi ejo namuciye n'ejo nabeshya n'ejo bundi ku wa mbere ari guhirika urupirimusi yehe yinywera pirimusi noresi bimwe bitoya nibyo ubwo rero wasanze yari yakijijwe ubundi abafite kimwe kinini bareshya cyokora nimureke mbabwize ukuri naravuze niko imana yo mu ijuru dore yuko abanyabyaha tubaho tukihanira kureka ubu ushobora kujya gusenga nkisanga ndi kubwirizwa n'aka kagabo ari gusinda n'uyu mugabo yajya uvuga n'uyu mugabo abapfumu ko bazengereje abantu muri iyi mihanda ariko ngo umushuti wawe saro ako wa muturanyi wawe ngiye nturanye n'abapfumu wa gatsinga we reka nicecekere erega hari abantu bagira urukundo muri iyi mihanda nawe ubu ni ubuze umufana ufite nazamurira ishanga harya ni ishanga ishanga ni akantu k'amasikari kajyaho amasaro ushobora muhungaze no kureba gakwete reka da cyane nabyo ubwo nyine reka twari twicaranye warakirebaga ku ntoki rero kinagana inyuma yego ye urahitwa rero kibakwire igikiza igihugu ahubwo ufite igihe kibazo ikihe umukobwa ko yakuzengereje oya uriya mukobwa yo nzi ko disi pamela ari kigali se kumbe pamela yamaze iminsi yibereye za tanzaniya iyo ngiyo kuri noza kuri nyine kuri hoteli ngaho nyumvira nta kundi nyine pamela ari mu butumwa bw'akazi byari byose ko ntago ari i kigali byose frema kapo nawe uzajya tanzaniya nzakwereka umufana ashaka gato akajya tanzaniya se nanjye nkahita nshaka umufana uyada none se uririmbiye indirimbo emi ngenda avuga none se rero hari abafana b'abahanzi namwumvise ko yinyuraguyemo
Nacho ninyiraguye amaya bisabanire neza cyane. Yasobanuye nyine ibyo yavuze nibiriya byabaye rwose. Naho rero kandi akomeza mufane ntazana muve. Amuvuye hate se? Kuko amuvuyeho byabari bibi. None se amuvuye akabona uwe muhanzi wundi w'umuhanga. Kuriwe. Kuriwe. Eh. Oya nawe. Buriya ikintu cyose n'ugikora uzagishyire mu mwete. Burura mwana yaranateze. Yagiye twari Burundi. Yarahara ariko. Azi Burundi. None se ni yarahari niwe mubonye. Burangana hose Ben agiye na wajyayo. None se so umufana. Hanyuma wowe buretse gato. Iyo ugiye kuri radio ko abafana babo bagukurikira. Subiza. Wajya ku televiziyo. Nabo bakaze. Bakaze. Kuri YouTube. Nabo bakaze. None. Urumva atari urukundo. Uyu rwo no rukundo rwose. None se. Kuki wumva umuhanzi yajya kuririmba ahantu umuntu umufana ntaje kumusaba. Kandi buriya n'umufana umenya yuko umuntu wakakubaye hafi adahara akaza akagendana nawe. Oya itonde we, itonde. Itonde, itonde. Abagomba kuza nawe mu bandi bafana. Kandi hari ibintu uri kuvangavanga hano. Navanze ibi. Niwe mufana rwose ariko eme buretse gatoya buretse ureka kubwira yuko nta bafana ufite hano kuri radio ariko sha nsubiza njye abafana banjye nsubiza ni ubwoko bw'ibyo bambara gahunyu nicyo kibazo cyawe rero noneho wowe bamaze kumenya icyo bagukurikiriye ni ukuvuga ngo uramugiye bagukurikiye bakunambyeho ariko nanjye mbonye umufana utambaye neza cyangwa se ufite ibintu bigiye kumuraburiza nanjye nabimushyirira ku murongo ariko munyagwa n'uwafashe ra video buriya muntu n'umwana mubi uyu wafashe video si ikibazo usko umuntu wafashe ra video ameze nk'uwafashe video za bari abana b'abakobwa bari gusohoka barimo bajya kubyinira abakiriya emi kandi emi rero nakubwira ko nayo yari muri baro hari sha yari ahari kandi njye hari ikintu maze kubona kimwe usigaye usigaye witiranye ibintu itiranye ibihe bintu ibyo ngibyo none se ni gute udashobora gutega amatwi nyir'ubwite ubu koko ukundi kurushaka ni ukwandi kutari ukwa nyir'ubwite kiriya shanga ari kure usiko nawe kose wumvishije ukuntu yavuze tunganya ubworo nigi rwawe uretse rutunganyiriza tunganya ubworo nigi rwawe uzi icyo gishanga cyagaragaraga ku rwego rurigi rwawe ureba kurura urebe ko kadakururuka emi urete kurura urete kurura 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 urwo runigi dore rura kurura none se ese nawe ishanga rye ryarakururuka udushanga tuba turiho amasaro ajya kumera nk'ayo ngayo no mu kaboro nkawe turiya tuba ari duto biterwa n'iyo ushaka ariko yavuze ati biriya mwabonaga rero tuvugana ati ngiye dore bini dusanzwe tuziranye none se kumenyana ni ikibazo oya ntabwo ari ikibazo none se reka tubanze turebe ubwo ngiye naribajije ngo arabare bari kuvuga ati se ugiye urarara he yafashe hoteli ahubwo se ntiyaraye atashye ndumva twararaye dutashye erega nanjye nagiyeyo twari kumwe wagiye kwa kangahe nagiye munsi w'igitaramo wagiye kuwa kane oya wagiye kuwa gatanu uvuye hano mu kiganiro yego siko twari twabivuga buriya mwese mutaha igihe igitaramo cyarangiriye igitaramo cyarangiye tubanza kubwerabwera muri ruba muri musanze harya niri musanze ni rubavu musanze turangije tujya ahantu mukakimenye yari yahostinze turangije tujya n'ahandi turangije turataha kuko twatashye na ba buriyani burase mwese mutaha iryo joro saa kumi apo nimba ari saa kumi mwatashye ariko uyu mukobwa narebye ifoto yiwe ndavuga ati mbega umukobwa ni mwiza pe uriya mukobwa ni mwiza ahubwo nawe kirakoganye nanjye kirankwira genda abahanzi mwarakize ababyeyi rero mutangire mutegure amafaranga y'ishuri ceceka ako kantu we kavuga bamwe bari kurira ngeze se umwaka utaha byihorereje harya iwabo ntabwo aratangira kwiga aratangira umwaka utaha ejo bundi aha 2026 ubundi sara rifite ntabwo bizaba imbogamizi kuri we ise ni de bosi byihorere hari igihe igifaransa gikama mwana byihorere kigakama burundu
biterwa naho wakigiye kikagenda kigakamuka yaburo eh mudamagare rero kuri 0788 2034 93 natubwire nuko mwaramutse mwoka byaramwe hasigaye iminsi 9 kugira ngo uko kwezi kurangire 9 eh uko kwezi kugira 31 oya si 30 ngira ngo ni 30 30 yonyine kabisa oya tukinjira mu kwa 9 oya huga tukinjira mu itangira ry'amashuri ni kwa ry'imvura uku kwezi gufite itariki ya 31 sukwezi kwa 8 kugira itariki ya 31 na nyarukiye kuri Twitter nsanga uwitwa Aisha Kiza uramureba ndamureba umunyamakuru yanditse bapo ba atwitinga ya video atari ko nyamara yaba nyine yababa byeyi na babakobwa ati nyamara mu bindi bihugu usanga huzu utubari turimo abantu nkaba buri muntu akajya hashaka atari ko hana uwitwa rero umuvugizi wa guverinoma oya buretse ahita musubiza soze ko yaratangiye yanditse yavuze ati mu bindi bihugu nta kibazo ubona ko mu tutubari tw'abakobwa bameze gutyo cyangwa se na za Dubai na hehe na hehe utubari turahari yego ese kubera iki mu Rwanda ese kubera iki bavuga ngo turacyafite umuco igihugu giteza imbere umuco ariko kitabangamira uburenganzira bwa muntu ujye muri constitution y'igihugu ingingo ya 47 47 bro mujye munasoma n'amategeko niba tuvuga ngo turi mu muvuduko w'iterambere none se turi mu muvuduko w'ibibuno ibihe bibuno se si ko bari abana batagira n'isuku we ariko mana nyagasari noneho mujye ku kibazo cy'isuku isuku n'isukura mu tubari abantu babyinira babumva bameze bute buri muntu umeze kuri aba afite odeli biri muri kariya kabari ngaho ni munyumvire ni ukuri kw'imana kandi ni njyewe hari ibintu none bajya bavuga ngo ujye uburyo asanze uburyo yewe kamana yawe nabibonye ndavuga ariko se noneho ibi bintu ariko bara nyagasari njyewe nta kazi kawe reka twitaba abantu batubwire ukuntu baramutse ubwo njyewe rwose nemera ko utubari none se hari dufite hoteli zitemerera abantu bashakanye abantu batashakanye ngo kwinjiramo hari n'izibyemera ubwo hoteli ni iyi ndayiza ko ya indi y'abarokore ariko iriya y'abarokore ntabwo wajyamo abantu batashakanye bo ubwabo bigiramo kandi shahemi usureba isibo FM uraramutse uraramutse ahubwo ari wowe hano hano yo shabyo kugenda ibyo byuka uracyaryamye mujyana hehe kandi halo pera ya hari akabyinira yesi waramutse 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 ute ufite imana waramutse neza nubwo mwaramutse tumeze neza cyane uyu munsi ari si kwa gatatu karame kabiri uyu munsi kwa gatatu kutatubwira ukuntu debeni yisobanuye ntabwo ari debeni ni uriya mukobwa uri kumwe na debeni yisobanuye mara kugeza nyine iyo nkuru ukuntu byagenze uri kutugirira muri make ntabwo ugenda bindikira rata reka tuze tukubwire uko umukobwa yasobanuye ariko mubaze umukobwa ni mushiki wawe buretse gato ariko emi uri mbirikanyi reka nkwereka agafoto ke kera ariko ubundi abaza muri ino mihanda buretse gato baba barabanje guca muri za korari babanza kujya gufata amasomo zaririmba igitangaza emi cya emi uyu mwana w'umukobwa niwe wo kuririmba nyina we yesu yamukuye akamwicazanya n'ibyamamare erega mureke mbabwire wamubonye uzi ko kari akabari bigeze kukadutumiramo jyewe na DJ Brian ngo mujye guhostinga oya buretse we ngo tujyeyo noneho batubwiye ibiberayo turabona ko tuzajya ariko tugenda twambaye masike kuko baravuze bati mwazaje noneho ntekereje ukuntu babitubwiye dutinyamo ahubwo buriya Brian na Tesha nibo bagombaga kuba bariyo
nge hari umushuti wacu nzi yababaye okay mu yababaye ngo kuba bagafunze tagiyeyo uje abantu bose bababaye ni murebe namwe ukuntu aya ma video ari gusirikira ariko utuduce kurakaze buretse noneho abantu bati hari nuwambwira ati aha ni hehe ngo weekend ni ntupeyo bati mama topo bati bakafunze data yiwe leta nitabari gafungu kuko murebe mure namwe ni mure mure kirero mbereje urashaka buretse gato nyuma gafungure nkuko ducuruza itari hano mu Rwanda bakavuga ngo ririca byangiza imyanya y'ubuhumekero uri kumva oya wishuka ibaba ntiyemewe kandi kirizo atasi noneho bati byangiza ibihaha namwe nimumbwire ikintu cyangiza ibihaha tukanagicuruza kigatanga n'imisoro urumva noneho gushimisha amaso bro kikaba ikibazo mere kureba biriya bintu uretse gato ari ukureba biriya bintu bitagira ikintu biri bukwangize no kunywa itabi riri buze kukwangiza ibihaha wanywa itabi kuko ri kujyana swingi kuko biriya bintu bituma mwababyeyi yesu we ariko mwana wabaye ute kewe njereka mbereke simbishigikiye ariko sinanabirwanyije na ibyo ntakora undi yabikora akabari n'akabari habera byinshi ariko si ubundi ahubwo mwaba babonjyanwe na karenze kamwe mu Rwanda n'iki none sare hari uwo basanze aryamanye n'undi si basanze bavuga ari kwibyinira byo kuryama ndabivuze ngabara karenze kamwe ngo bahera saa sita kugera saa kumi ariko ngo hari n'uvuga ngo ngo zani intoki ngusuzume ngo mbwire ngo urandize oya hari video mfite hano hari video mfite hano uko nashobora kwikina ahangaha bitewe n'abana badukurikiye hari abana bamwe bafunguye radio bataruzuza bakiri kumwe na ba mama wabo nabo bari kumwe na ba mama wabo bakunda show urumva ariko ngo ya ngo hari katete ndakwiye dekantuze Jessica umunyarwanda yaravuze ngo iby'isi ni amabanga ariko witwa kabebewe erega ntagari kabebe mu kabebe kabebe ni aka kabebe ubundi afite andi mazina cyangwa niwe kadete niwe odete uja odete ebi mbabarira ngo uzabije mu kimwe njyewe ndemera ayisa ikintu yanditse turi mu muvuduko wite kandi tujye tumenya tujye tugendana n'ibigezweho none se turi mu muvuduko w'iterambere ko ntabwo turi mu muvuduko w'iterambere ry'ibitsina ku karubanda none se ni ku karubanda kukaro icyo bita kukarubanda ni iki hari ubwo yagiye muri feruje ariko ni mu ruhande yahagaze ku musozi ahantu se harimo abantu buriya reka nkwereke buretse iyo turi kuvuga ngo abakangurambaga aha sawa reka nanjye nkutega abakangurambaga yego ni abantu bahuje imyumvire imitekerereze n'iki n'ingiro ku buryo bahuriza ikintu hamwe kugira ngo bafite ikintu bahuriyeho ndashaka kumenyesha yuko sinajya mu cyumba cy'amasengesho ntabihuriyeho n'abanyamasengesho bagenzi banjye ntabwo najya muri korali ntabihuriyeho n'abaririmbyi bagenzi banjye noneho bariya ni abanyakabari ariko noneho kihariye kuko twese tujya mu mbari tujya muri karabu hariya muri kiriya n'indi si shyashya sindi si shyashya buretse ni gurupe ihuje imico n'imyifatire turumvikana ariko tutari buze kuvangura mu bandi umubyinnyi uri kuri stage buretse gato shibi yaje mu Rwanda arabyina akantu akambara akantu kameze nk'akabindo abo bacu mu Rwanda barambara bakageza nko ku mavi undi akambara akantu kameze nk'agakariso akarenzaho ikintu kimeze nk'ikintu kibaba buretse gato ntugire uburenganya rero nimba ngiye muri inferno nkabasangayo abahosti bicaye bisize mekapu n'abadijezi ariko hari akandi kabari karimo abamasuzi burase barana abamasuzi hari akandi kabari karimo ababyinnyi noneho abajyayo nibo baba bagiye kureba
ubwo none Nigeria akabona kandi kabari noneho buriramo n'ibyuma okay akabana kandi kabari rero uhita ubona uko umuntu yavutse amigo rero nanone abantu batabishaka kubireba ntibakajamo sibo bakongiye bakabasubiza byibura bakatwereka we najya kureba aha urumva wajya kugira gute najya kureba kugira ngo ndebe kuna abantu baba none se urumva utabugiye muri groupe muhuje imyumvire n'imitekerereze oya nago naba ngiye gushungera ava he none se reka nkubaze kureba mwana bitwa Lilian sibyo se yagiye muri stade muri BK Arena akajyamo yamara kujyamo atache kuri gate atache no kuba police bari gusa none se bana abapolisi bari gusa kabari bahuje imyitwarire n'imyumvire we yagiye none se bana abantu yari yaje yari muri stade yaraje none se bana bagiye kubyinira muri stade bari bari kubyinira abantu baziranye apo none aho abantu bari kubyinira abantu baziranye jihadi nabande aho nyumvira none z'ubwo ngubwo risije narindiyo ariko burankatseri adutangarije nk'umuribo wagiye gufata bari abantu uyu nta nibanga akatubwira kuntu bamutumye n'uburyo ari bwitware akid none se buriya nimba ari maneko yarahamaga ati yebege maneko ntuyitangaza ubundi kuri iyo babogera ntibambara ubusa bakabatwara uko bakabaye ariko ubundi iyo banjyana ngiye buriya sinshobora kuyoberwa maneko igeze ahantu bakabajyana ntabwo urayoberwa nimba bagufatanye ihene bakakwambika ya hene kakuriya bambaye ubusa bose bakabapakira muri ya modoka yari baba bagiye gukwirakwiza amashusho no gushyira hanze bakabashyira muri ya bisi ariko rero mureke mbereke ngo haje panda gari 12 kera twajyaga kureba indasi itagera KBC yabaga iri mu mahanga ntuze kuko kera indaya barazipakiraga zikurira panda gari ya shitingi ukuri bukugundu wako ngo panda gari ntago ndindaya panda gari sini hari indirimbo duretse hari indirimbo yavuga hari ya press house haje panda gari 12 kugira ngo zibashe gupakira bari abantu ngo bamwe baranahunze hari baratorotse prito ndindaya murashaka iyo ndirimbo wayibona kirizo ngo kera twararambaga iyi myaka 100 imana irarakara igenda wibugabanya iyo ndirimbo se uburambe ni 40 iyo ndirimbo se se yanapuca ano tujaririmye ngo murabeho ndagiye harya hari indi ivuga gutyo ye inda ya muraho najya maninda uriya twara ibyinaga muri kazaro za mangaro kahariya ngo ikise bahita gutyo indaya nyine shaka indirimbo yitwa ngo inda ya muraho indaya muraho nanjya maninda urone se muraba oya iyi ndirimbo se cyane kuri radio haro wayiciye se katubanze twumve umuyobozi uko iriya ndirimbo ubundi bakagombye kubatwara muri izo modoka za polisi bari kubacurangira iyo ndirimbo ngo polisi ngo ntuzenya ngo ripo ngo haraje ngo wajye nabanga ako mureke mbabaze nimba nica hano kuri radio nkaba ndi gukoresha umunwa kugira ngo ninjize amafaranga kaburetse kandi urindira buri muntu mu rwego rwe undi akajya mu kibuga agakina umupira kuki mwumva yuko njyewe ntajya kubyina kandi rero hari ibintu mwitiranye none se kubyina rero babyangiye none se kubyina erega biterwa na buri kubyinira erega dufite abantu muri iyi myaka bafite imyumvire tutasubiye ngo aba bakobwa bafite ubushyuhe iyo ushyushye kuramo kandi nimba nta muntu uri kubangamira mu bantu bari aho ariko mwabadamu mwe namwe mwabagabo mwe mudukurike murebye ukuntu ibigabo biba birimo hari ababikanura baba bakanura nyine nicyo kiba cyarajyanye kuba no gukanura hari uwo nabonye afite inda ukoresheje akakwase ngo kandi nawe wumva ngo urashaka kujyayo oya njyewe ngo haba haparitse amamodoka my dear friend hajyamo abaVIP yego abanyenga none se ushaka kumbwira yuko reka nkubwire mujye mureka abantu bashimishe n'amaso yabo mw'abantu ngewe reka nkwereke ndemera ko umuntu ashobora kubyina ntimugire ikintu mukorana ufite umugore sibyo ariko umugore wawe ashobora kuba atabyina nka kuriya hari abana babyina cyangwa adateye nk'abari abakobwa nabonye ariko ni disi ni n'abeza
nibwo se bacubaga ari mu kinyarwanda ngabiza abapfubusa none se bira barapfuye bari mu kazi oya buriya se none se bigere ko bari kubyinira nyabingi bari kubyinira bakiriya hey bari gushimisha bakiriya hey kero ndabona ahantu umwaka bishizemo ngo buriya ngo kuko nubundi ntabwo baba bagiye ahantu abantu baziranye hey nukuvuga ngo papa babiziranyeho ahubwo ure watanze amakuru ni injajwa no kuba injajwa buriya nawe wasanga yarafite ubwoba yuko bari bumuta uriya we yarane mu kazi kose watanze amakuru ubu icyo gihe ababaye umwere kandi nawe ugasanga yaguseho mubanze mubaze yari amaze kujya inshuro zingagereka mbere njye numva hari akabari nigeze kujya mu babyina kuri abambaye ubusa hano Kigali nakagiyemo ariko ngo ubundi ngo za Uganda ngo ujya mu kabari wumva kandi ujyayo yego rwose naha niko bimeze ariko oya shat kwebwe mureke dukomere ku muco erega umuco igihugu oya kigomba guteza imbere umuco ariko kitabangamiye uburenganzira uriya muntu buriya yasoreraga igihugu koko byibura none ushaje kumbwira yuko uriya muntu atasoraga ntabwo yasoraga arasora ubwo asorera iki akabari gakora niba atanasorera akabari hari ibyo akora bimuvaho imisoro ariko ngo numvishe ngo kwinjira ngo byari ibihumbi 10 bidasubizwa oya eh ngo ni bitanu eh ngo hageze saa 6 ngo bikaba 10 ubwo waburimo imbere bagatangira kwishyura 10 inote y'icu kuko ubugiye kureba indi mbyina itandukanye bari abakobwa bazamo mu masaha yo akuze no kuvuga ngo hari amasaha ya kubyina kuriye hari ababyina bambaye abandi bakabyina bafiteho udutete abandi bakibyinira kuri abambaye busa kandi ugasanga nimba bibiriya bitari busohoke biri bugume hagati yabo ari bo nyine bari kubyinira abantu bazije ndumva nari bi bro ngo kera twararambaga ariko sha imana ararakaye nokuri none se rakazwa n'iki ntaka ibintu nsigaye mbona sha ni hatari nge ndabona nta byadanje kuko biterwa ahubwo n'ukuntu mwabyumvise kuko ejo nagerageje kujya kureba amakuru baravuga bati none se nimba abantu baducaho batambaye ubusa bagera hari imbere bakaba aribo babwambara ibyo biratureba ni nk'uko umugore ashobora kubyinira umugabo cyangwa umugabo urenze umwe mu nzu rero bacaho bambaye bagera imbere bakabyinira abantu baziranye bakiyerekana aka kundi bajya bavuga ngo tuziyerekana imbere y'Imana nitugera imbere ya rwa rukiko tuziyereka imbere y'abakiriya rwa rukiko ruzaba ari urukiko ruteye ubwoba ahubwo nimureke dufatikanye ujya yatabishaka asohoke sobo nta muntu ufite inshuti yiwe yafatiwemo hariya ngo itubwire kuno kuno bimeze yafatiwe hariya kandi harimo n'umuntu ufite umwana n'ufite mama urimo hariya ko rero urumva ibintu byose ni magirirane ariko rero ahubwo nkareba nkasanga hariya hagaragara ubusambanyi bwinshi RBC yakahageze nayo ikahashyira udukingirizo